cyari wacu. Oh yeah. Na muno wandaruye, yeah. Ninje wananiranye. Nari nari nani we. Nari nari bajiwe. Ninje wataye gihe. Yumfatira ndibihe. Ninje wali wali taye. Musore wayakaye. Nam sanswa mniga. Atushishupia. Na stock yam siga. Chick me stock nigga. Nakati ye Yehova. Kandari wuza honja. Nahora ganek mitwe. Kuvuba hanza korukwe. Singamenye ko bipfa. Haguma nga Yesu mutwe. Buzima bubanye kume. Umuhinzi wonaga mutwe. Wake up. Merekeza tuje gusenga. Asalamu alaykum. Turaburangiza ara kandi bari munini. Urangiza byo ni gahunda tutaburangije urabizi batwirukana turi abakozi urikumva tugomba kusoza tugahemba. Wake up iyo kusimanira fuha. Wake up ubu buzima n'umuyonga. Yeah isi yakarans besi yakarans. Yam shit kwa pants, just yat karans, is yat karans, bes yat karans. Aku mundi amata wa yazanya. Sa, amata na ya jemuye. Ahubwa buriya, nibaza ukuntu uriya mukecuru ajemura amata yose, ntadu sigire nayo kunywesha ikijomba sha. Ariko abakire ubu ni ibisambo. Sa, ubundi se batabi bisambo buriya baba bumva twagumya tukababera abakozi nubwo bashaka ko tuzakirasha ubundi se ubu agira ngo tuzabakorere papa ubundi se tutabeshyanye wakira gute mbono ukubite sofika nk'umuntu wabyigiye ayo burago nawe azakira ubu se wakora ku mashinira. Narahemutse nshaka igiposo. Abanyizeye bose nkabaraguriza. Narahaga ibirungo. Ku mpamvu z'uronse umuhini, izi saa saba ntubona ko ntari hose muri buhayinga ariko mukecuru yavuze. Ambo, umwuzukuru se byadufatanyije na mukecuru. Erega rwaje rwirukanka rumaze kunywa amata twakamye, ruhita ruza rwiruka kuduhagarikira mu murima. Si ibyo njya nkubwira se, abuzukuru. Nicyo kiyamara ubundi ari yakinywa n'abantu. Ni tuve imbere se nyine. Hakuzi ko nta bwenge mugira. Mutaharangije igare ko nta mafaranga muzabona. Muhita mutahe wanyu ku kibuye. Sa none baratwambuye we. Ubi ni mishinga yose umuntu yapanze sipfa. Ari mishinga yacu ubu ngubu bipfuye. Hari kuzahinga amashu tukorora inkwavu. Shyira igare mu muhanda. None dore shango baratwambura. Umva nkubwire genda umubwire aratwishyura ahubwo nange reka mbabwire ni nge wiyirukanira muva hano mufata utwanyu muhita mugenda ngo ibyo mishinga se yanyu mbwiye iki muri make niki se yageza ku rugo rwacu ni inka za mukecuru se niki mutahi wanyu baba karitasimwe kanzamuka ahubwo nge no kwinywera yancyushye ahubwo mukirangiza ibi muhite mutema buriya bwatsi zacu zigomba kuba nk'abazungu zashakiwe abakozi ntagagari zirwanira imikimba dore umashije kwandagara cunga cyane udahobagira in fake life kujya ku nzira wandurura nyabingi wanyinjiriye ni wowe wandaburije ayiwe Yesu we fasha utazanduka we shatsi bya mirenge kuva kera gukora mu mifuka mbinzobere nakoze amabara ndetse ndatwika nari bagaba mfata nk'abawika bakamucyaro nakatiye Yehova kandi ari buze aho njya nahora ganek mitwe kuvuba hanza ko kukwe singamenye ko bipfa nkaguma nka Yesu mutwe buzima bumbanye kume umuhinzi wonaga mukwe. Wake up. Merekeza tuje gusenga. Wake up. Iyo kusimanira fuha. Wake up.
n'umuyonga yeah. Isi ya tukaranzi, twese ya tukaranzi, yamshini twapansi, cyose ya tukaranzi. Isi ya tukaranzi, twese ya tukaranzi, yamshini twapansi yeah. Byagenze nk'uko napanze byaranambye sanzozi z'amadorari uretse kwijijisha imirimo yo mu cyaro izaduhitana pe dore ngo rurasubira inyuma rujyanye ubwatsi genda ujye guha inka ya mukecuru ubwatsi Zanzu z'amarange zarashaje Zanzu z'amadorari zaratwanze yeah. Ari ikintu nibaza nk'ubu wakoze subscribe gukoraho n'ubuntu kandi ubwo bibaye amafaranga mwajya mukoraho gukoraho nabwo ari ikibazo mu gihe ari ubuntu wakanze ukagenda Yes, yes, currents. Yes, yes, currents. Yamshik twapans.